Gahunda irahari. Urumva umugisha ubu ngubu. Ntabwo ushobora gutera imbere se? Oya, nateye imbere njye, byarangiye, urumva njye nateye imbere, urumva. Ntabwo bijya bigutera stress, kwa kundi abantu bavuga bati: "Dore wateye imbere, ufite amafaranga, ashaka umugore"? Abo bantu ntabwo tuziranye. Abantu tuziranye ntabwo tuziranye, babahese. Buriya uri urubyiruko ukagenda ukaryama, ntukoreshe zino mbaraga z'amaboko, ukaba uvuga ngo wenda hari uburyo byazakunda, ukavuga ngo arakennye, ngo leta nta muntu ibereyemo umwenda. Urubyiruko, iyo uryamye ugafata amaboko ukayashyira mu mufuka, uba urimo urarya igishoro. Yarababwiye ngo kaotian kaodi kaofumu fei hao han自己动手翻译祖师。 Nibyo. Erega ubukene buriya nabyo ni icyorezo. Reka da. Ubukene buriya burandura. Uri kumwe n'umukene ushobora nko kumva ngo COVID, abantu ugize abakene ukagenda ubegera muri kumwe. Umukire wowe ugomba kwita umukire ni umuntu wese uri mu nzozi zawe. Niyo mpamvu nababwiye ni abantu bakeneshejwe no kutamenya kubaha abakire. Afurika nicyo kintu kiyikeneshejwe. Njyewe umbwiye ngo niki gikenesheje Afurika, nawe ni Afurika ikeneshejwe no kutubaha abakire. Nicyo kintu njyewe ubundi mpita babwira. Ubu wakena bigenze gute? Njyewe byararangiye, ntabwo bishoboka. Ikibazo se. Ibyo bibaza abandi mujya muganira, njye byararangiye. Biba byararangiye njye bigakunda kandi ugakomeza ukaba n'uriwe. Ntabwo ushobora, hari abantu barangiza rinete, amaso, umusatsi waragiye, n'ibyo ari kuvuga. Ibyo ngibyo njye nari mbizi ko bibaho, kuko hari abo nabonaga imbere yanjye, ariko nkashaka kubirwanya noneho. Urumva byansabye kuba smart kugira ngo umenye icyo nshaka. Kumenya icyo ushaka naho icyo uri. nshaka noneho, ariko ukongeramo akantu ko kuba wise. Ni ukuvuga ngo a wise man ni umuntu noneho wewe uzi icyo adashaka gishobora kuzanwa n'icyo ashaka. Ntabwo nkumvise. Ni ukuvuga ngo a smart man, umuntu uri smart, ni umuntu uzi icyo ashaka. Ariko wise man ni umuntu we noneho uzi icyo adashaka gishobora guterwa n'icyo ashaka. Tubona abantu b'abasaza bavuga ati: "Mfite PhD", afite n'ibitabo byinshi cyane na rinete, arebera gutya hejuru. Ese uyu muntu koko afite PhD? Imyambarire, kuba umujene ugakomeza ukagendana n'ibigezweho na PhD, wabihuje gute ku buryo utatekereza ku bantu bazakujajinga? None se Sabe, urumva ubushize nakubwiye ko gukira ni amakuru, kandi amakuru aba ahantu hatagaragara. Ndetse umuntu arebeye inyuma, uwo muntu nta nubwo yaba ari smart. Urumva ntabwo yaba azi icyo ashaka. Kuko icyo ushaka ubundi nk'ubumenyi, umuntu nimba umuntu wenda nk'umuntu usaba akazi n'urugero, icyo uba ushaka ni ibiri muri uwo muntu. Ariko nyine n'abantu baragowe, n'abantu baragowe. Ikote njye sinjya ndyambara. Unize ugira PhD utambaye amakoti? Ikote nta nubwo ngo bataza naryambara. kunseka. Ntabwo naryambara kuko ntabwo ryinjiza. None se, hari ijambo rimwe umuntu hariya mu Bushinwa dufatiraho icyitegererezo bita Mao Zedong. Ni umuntu wahinduye kiriya gihugu mu gihe gitoya cyane, kikaba uyu munsi none kuri economy idashidikanywaho ko kiri kuyobora isi. Yaravuze ngo: "好好学习，天天向上。" Ni ukuvuga ngo-